Ndabasuhuje mu izina rya Yesu, Uwiteka abahiri. Umwanya nk'uyu nejejwe no kongera kubana namwe mu ijambo ry'Imana, dushimira Imana umuremyi wacu, umucunguzi wacu, nyiricyubahiro, nyirikuzo, we wimika akimura kandi umugenga w'isi n'ijuru, izina rye rihabwa icyubahiro. Rero reka tumushimire yuko yongeye kuduha akanya keza ko kwiga ijambo ryayo, nk'uko ijambo ryayo ari ryo muyobozi wacu kandi ari ryo rikwiye kutwereka icyo dukwiye gukora, rikatwereka icyo dukwiye kureka nk'abiteguye gutaha ubwami bw'Imana. Ngenezezwa n'amagambo aboneka mu gitabo cya Daniyeli igice cya 2 avuga ati, kandi nyuma yaho Imana izimika ubundi bwami, kandi abera bisumba byose bazahabwa ubwami, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Nubwo isi yabikubabaza, nubwo isi yabigushavuza, ariko ujye wibuka yuko Imana igiye kwimika ubundi bwami busimbura buri ku isi, kandi ubwo bwami bukazababwamo n'abera bisumba byose, kandi aho batazongera kubabara, aho batazongera kugira agahinda, aho batazongera kongera kugira ishavu, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ndanezerewe rero muri uyu mwanya tugiye gukomeza ibyigisho, aho tugiye kwiga icyigisho kivuga ngo ikiyoka n'umugore, umugabane wa 2. Reka muri uyu mwanya duce bugufi dusenga Imana. Turagushimye mubyeyi wacu, turagushimye Imana yera, tugushimiye ineza yawe n'urukundo rwawe, tugushimiye uburyo ugiye kwimika ingoma tuzabanamo nawe, uri Imana yacu tukabana bawe. Yesu ariwe mwami wacu, ubereye icyubahiro. Kubw'ibyo rero dukwiye kwitoza imico y'abatajuru. Niyo mpamvu tugiye kwiga ijambo ryawe. Uduhe Mwuka wera utumenyesha byose, maze tuyobora muri iri jambo, njyewe uvuga n'abumva, twese duhazahabwe agakiza nawe, mu izina rya Yesu, amen amen. Umugore n'ikiyoka, umugabane wa 2. Duherukana twigana umugore n'ikiyoka, umugabane wa 1, kandi icyigisho cyacu cyari gishingiye mu byahishuwe igice cya 2 ndetse n'igice cya 17, aho twagiye tubona umugore mwiza avugwa mu byahishuwe igice cya 12, ariko yari mwiza, ariko afite n'ikindi kibazo cy'uko umwanzi we yarakomeje kumuhiga. Afite umwanzi udashaka kwabaho, afite umwanzi uhora umuhiga, ariko twabonye yuko afite ubuhungiro, kandi utanga ubuhungiro bw'uyu mugore niwe muremyi w'isi n'ijuru. Twabonye nanone umugore uvugwa mu byahishuwe igice cya 17, aho twabonye ko uyu mugore nawe ari maraya. Uyu mugore we ni maraya, kandi uyu mugore yicaye ku nyamaswa itukura, kandi uyu mugore yari afite ibimuranga bigenda bitandukanye, aho twabonye ko uyu mugore mu byahishuwe 17 ahabanye n'umugore wo mu byahishuwe 12, ariko aba bagore bafite icyo bahuriyeho, nuko icyo bahuriyeho bombi ari abagore. Iri ni ijambo rikomeye cyane, kandi twabonye yuko uyu mugore mu byahishuwe 12 afite urubyaro, ndetse n'uyu mu byahishuwe 17 nawe afite urubyaro. Reka tuhagire twiyibutse mbere y'uko twimbika umugabane wa 2, turebe mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya 12, havuga ngo iby'umugore n'ikiyoka. Nidusoma neza muri uyu murongo, tuzabona yuko uyu mugore yari yambaye ukwezi uko twabibonye, kandi munsi y'ibirenge he hari izuba, kandi uyu mugore yari afite ikamba mu ruhanga rwe, kandi iri kamba ryari ikamba ry'inyenyeri 12. Uyu mugore yari atwite, nuko atakishwa no kuramukwa, ibise biramufata,
kandi tugeze ku murongo wo hepfo wa 5 aravuga ngo nuko abyara umwana w'umuhungu uzaragiza amahanga inkoni y'icyuma. Uyu mugore yari umubyeyi, yari yarabyaye kuko yabyaye umwana w'umuhungu, kandi umwana w'umuhungu yari afite inshingano zikomeye zo kuyoboza amahanga inkoni y'icyuma. Ibi twarabibonye ntabwo bitindaho. Twabonye yuko uyu mwana uzagiza amahanga inkoni y'icyuma nta wundi ari Yesu Kristo. Yesu niwe uzaba umwami w'abami. Yesu niwe uzaba umwami wacu mu isi nshya. Yesu niwe ukwiye kwimika akimura. Uyu niwe muhungu wagombaga kuvuka, kandi koko yaravutse, kandi agomba kuragiza amahanga inkoni y'icyuma, bigaragaza ubuyobozi. Uyu mugore twabonye yuko ari itorero. Yesu yavukiye mu itorero, avukira mu Bayuda, mu muryango wa Dawidi, intare y'umuryango wa Dawidi. Kandi kwa Dawidi ni konsekuru cya Aburahamu. Aburahamu yahawe isezerano yuko mu rubyaro rwe arimwo amahanga azahererwa umugisha. Reka dushime Imana yuko iri sezerano ryasohoye, kandi Yesu akavukira mu itorero, kugira ngo rwa rwango twabonye mu Itangizo cya 3:15 Uwiteka yavuze ati nzashyira urwango hagati yawe wa mugore we no hagati yawe wa nzoka, no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe, uzarukomeretsa agatsitsino narwo ruzagukomeretsa umutwe. Uyu mugore yari afite urubyaro. Reka turebe mu Byahishwe 17. Mwumve uyu mugore nawe yari afite urubyaro. Uyu mugore Maraya yari afite urubyaro. Uyu mugore haranditse ku murongo wa 5 ngo mu ruhanga rwe afite izina ry'amayoberane ryanditsweho ngo Babuloni ikomeye, nyina w'abamaraya kandi nyina w'ibizira byo mu isi. Uyu mugore wo mu Byahishwe 17 abyara, urubyaro rwe ni bamaraya, kandi urubyaro rwe ni ibizira byo mu isi. Ibizira byose bibera mu isi bibyarwa n'uyu mugore Maraya, kandi bizanana nawe. Niyo mpamvu ari we nyina w'ibibi byo mu isi, kandi akaba ari nyina w'abamaraya bo mu isi. Nshuti z'Imana, ndagira ngo mbabwire ko uburaya ari ikintu gikomeye cyane. Igihe itorero ry'Imana, igihe Abisirayeli bari bahagaze mu kuri kwabo, bamaze kunesha amahanga bakikije, nuko Baramu ari kumwe na Baraki. Baramu yigisha Baraki, amubwira ko kugira ngo atsinde ubwoko bw'Imana ari uko azakoresha ibirori, ari uko aziyegereza abo bantu, maze bagezeho barasambana, maze bava ku Uwiteka. Ndagira ngo mbabwire ko ibi biri kubera mu isi byose biri guterwa n'uyu mugore Maraya. Ese uyu mugore Maraya ikimuranga ni iki? Nitugaruka tuzabona isano twabonye iri hagati y'amatsinda abiri. Hari isano twabonye iri hagati y'umugore mwiza uvuga mu Byahishwe 12, hakaba isano y'uyu mugore mwiza n'umuhungu we, ndetse n'Imana umuremyi w'isi n'ijuru. Kubera iki? Kuko twabonye ko uyu mugore yari atwite, maze abyara umwana w'umuhungu. Uyu mwana w'umuhungu arasahurwa, ajyanwa ku Mana no ku ntebe yayo. Uwo ni Kristo wagiye ku ntebe ya Data wa twese, kandi niyo yicaye iburyo bw'ihoraho. Kandi uyu mugore nawe ahungishirizwa mu butayu, ahantu yateguriwe n'Imana, kugira ngo ahamare amezi 42 cyangwa se
iminsi 1260 ari nayo myaka 1260, kuko biri tubwira ko umunsi umwe uhwanye n'umwaka. Iyi sano iri hagati y'umugore y'itorero. Itorero twabonye inshingano yaryo icyo rirusha ayandi. Icya mbere nk'uko twabonye mu Baroma igice cya 3 ni uko ryabikijwe ubwiru bw'Imana. Kuba rifite ubwiru bw'Imana, kandi ubwo bwiru bw'Imana twarabubonye mu Byahishuwe 12:17, ni uko bakurikiza amategeko y'Imana bakagira guhamya nk'ukwa Yesu. Ubwiru bw'Imana ni amategeko y'Imana kandi bakagira guhamya nk'ukwa Yesu. Twabona mu Byahishuwe 10 tugasanga kuko guhamya kwa Yesu ari umwuka w'ubuhanuzi. Ndashima Imana yuko ijambo ryayo riba risobanuze. Iyi sano iri hagati y'umugore mwiza y'itorero na Kristo ndetse n'Imana Data wa twese. Hagati y'itorero na Kristo na Data wa twese, abari bagize ubumwe kandi bahagurukiye kugira ngo barwanye umwanzi wabo umwe, nk'uko twabibonye mu gice cya 3, ni ikiyoka. Umwanzi w'umugore Yesu Kristo na Data wa twese ni ikiyoka, ariyo yanzuka kera n'umwanzi ari we Satani. Kandi turusomye ku murongo wo hepfo, umurongo wa 3 w'iki gice cya 12, tuhasanga ko imbere y'uyu mugore ubwo yari atwite yiteguye kubyara ibise biri kuza, hari ikiyoka kinini gitukura kandi cyiteguye kugira ngo uyu mwana navuka gitsonsome uyu mwana maze kimurye. Kandi nitujya mu Byahishuwe 17 tuzasanga yuko uyu mugore maraya we yari yicaye ku nyamaswa itukura. Hari isano iri hagati y'umugore maraya mu Byahishuwe 12 n'ikiyoka kuko kiratukura, n'inyamaswa kuko nayo iratukura. Aba nabo bafite ubumwe kandi bahagurukiye kurwanya bwa bumwe bw'itorero ry'Imana ariwe mugore mwiza na Yesu Kristo ndetse na Data wa twese. Ngiyi intambara iri hagati y'umugore maraya kandi uyu mugore mu Byahishuwe 12 umugore mwiza n'umugore maraya hari ikintu baziranyeho, hari ikintu bahuriyeho. Kubera yuko icyo kintu bahuriyeho bombi ni uko bombi ari abagore. Kandi aba bagore nk'uko twabibonye ko umugore ari itorero ryiza, nyamara uyu mugore mu Byahishuwe 17 ni umugore maraya, bisobanura umugore mubi cyangwa itorero ribi ryayobye rikanga Kristo nuko rikayoboka kumena amaraso. Aba bagore baziranye kukuba bombi ari abagore cyangwa ari amatorero. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Kandi uyu mugore uri mu Byahishuwe 17 yicaye ku nyamaswa itukura. Nitujya muri Daniyeli igice cya 7 tuzasanga aho Daniyeli yarose inzozi maze arota inyamaswa enye, nuko marayika aza kumusobanurira. Reka tuhasome. Uyu mugore itorero, turi kwiga amagambo atubwira ngo umugore n'ikiyoka umugabane wa 2. Daniyeli igice cya 7.
aravuga ngo umurongo wa reka dore 15, njyewe Daniyeli ibyo neretswe bintera agahinda mu mutima birambabaza cyane, nyuma negera umwe mu bari bahagaze aho mubaza amashirakinyoma y'ibyo byose, arabimbwira ansobanurira impamvu zabyo, ati izo nyamaswa nini uko arenye nibo bami bane bazaduka mu isi. 18, ariko abera bisumba byose bazahabwa ubwami babuhindure bube ubwabo iteka ryose. Izo nyamaswa enye wabonye nibo bami bane bazaduka mu isi. None uyu mugore maraya, niba mwitegereje uyu mugore wo mu Byahishuriwe 12, umugore mwiza, ntaho ahuriye n'inyamaswa, ntaho, ahubwo afite aho ahuriye na Yesu Kristo nk'umwana wavutse n'Imana nka data wa twese, niho bahuriye. Ariko uyu mugore maraya mu Byahishuriwe 12 we yicaye ku nyamaswa itukura, kandi cya kiyoka nacyo gitukura cyari kigiye kurya wa mwana, nayo ni inyamaswa. Kandi Daniyeli aravuze, marayika abwira Daniyeli ati izo nyamaswa wabonye enye nibo bami bane bazaduka mu isi. Mu yandi magambo, uyu mugore yicaye ku nyamaswa itukura. Mu yandi magambo, uyu mugore iyo wicaye ku kintu ni wowe ukiyoboye. Mu yandi magambo, iri torero ryayobye turi kubona niryo riri kumwe n'abami bo mu isi, kandi rikaba riyoboye abami bo mu isi, kuko uyu mugore yicaye ku nyamaswa. Umva nawe, yicaye ku nyamaswa. Reka muri uyu mwanya turebe mu gitabo cya Daniyeli n'Ibyahishuwe, maze turebe iby'uyu mugore. Reka turebe ku mugore wo mu Byahishuwe 12. Hano baravuga ngo ni kuri paje 407 ku gice cya 12 kivuga ngo inkomoko yo kutihanganirana mu by'iyobokamana. Inkomoko yo kutihanganirana mu by'iyobokamana. Baravuga ngo umugore asobanura itorero ry'ukuri, nk'uko tubisoma mu rwa 2 rw'Abakorinto 11:2. Umugore wiyandarika akoreshwa mu kugaragaza itorero ryahakanye kwizera cyangwa ryahumanye. Umugore bisobanura itorero ry'Imana ry'ukuri. Umugore bisobanura itorero ry'Imana ry'ukuri. Umugore wiyandarika cyangwa se umugore maraya akoreshwa mu kugaragaza itorero ryahakanye kwizera cyangwa ryahumanye. Itorero ryahakanye kwizera, rigahakana ibyanditswe byera, rigahakana Bibiliya, ryarabyigeze. Iryo ni ryo ryitwa umugore maraya cyangwa umugore wiyandarika. Paje ikurikiyeho. Turebe ku paje ikurikiyeho. Turebe ikiyoka cyahagaze imbere y'uyu mugore. Ati noneho bihindutse ngombwa ko tugaragaza ububasha bushushanywa n'ikiyoka, kandi ibi bishobora gukorwa mu buryo bworoshye. Ubuhamya bwerekeye umwana w'umuntu ikiyoka cyashakaga kurimbura bushobora guhuzwa gusa n'umwe wabonetse muri iyi si, kandi uwo ni umwami wacu Yesu Kristo, umwana wavutse. Wari ugiye kuribwa n'iki kiyoka ni umwami wacu Yesu Kristo, uko twabibonye, wavukiye mu itorero ry'Imana
ariryo torero aribwo bwoko bw'Imana, ubwoko bw'abayuda. Nta wundi wazamutse ku Mana no ku ntebe yayo y'ubwami, ari we yashize hejuru. Nta wundi wigeze ahabwa n'Imana umurimo wo gutegekesha amahanga inkoni y'icyuma, nyamara we yahawe uwo murimo. Yesu yahawe uwo murimo nk'uko tubibona mu Gishushanyo cya 20:21, aho yavuze ati unesha nzamuhakwisha nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami, nk'uko nanjye nanesheje nkicara ndatata ku ntebe ye. Nta wundi wicaye ku ntebe ya data iburyo bwa data, ni Yesu Kristo wenyine. Izina ry'Imana ntabwo icyubahiro. Iki kiyoka tugiye kubona ninde warwanyije Yesu. Niba koko Yesu ariwe tubonye ko ariwe mwana wagombaga kuvuka kandi akarageza amahanga inkoni y'icyuma, ninde wamuhize? Ibi rero ikiyoka kigereranya Satani, ariko Satani wakoreraga mu bami bo mu isi akorera muri Herode. Herode niwe ugereranywa n'iki kiyoka gitukura. Gutukura bivuga kumena amaraso. Herode niwe wahize umwami Yesu kugeza igihe yavugiye yuko abana bose bageze ku myaka 2 bagomba kwicwa, kugira ngo arebe niba Yesu azagendamo. Rero iki kiyoka kigereranwa na Herode wahize umwami Yesu kugira ngo bamwice, maze itorero, inshingano y'itorero no gucungurwa kw'itorero bibe bivuyeho rwose. Ariko Imana yaratabaye, izina ry'Imana ntabwo icyubahiro. Reka dusome kuri iyi paje ikurikiye. Nta gushidikanya ko uyu mwana ashushanya Yesu Kristo. Igihe ubuhanuzi burenguriraho nacyo kiragaragara. Ni igihe Kristo yabonekeyeho muri iyi si nk'umwana w'uruhinja i Betelehemu. Ni igihe Yesu yabonekeye muri iyi si nk'umwana w'uruhinja i Betelehemu. Hepfo biri buze koroha noneho gutahura ububasha bushushanywa n'ikiyoka, kubera ko ikiyoka gishushanya ubutegetsi runaka bwagerageje kurimbura Yesu mu ivuka rye. Mbese hari uwigeze kugerageza ibyo? Ninde wabikoze? Nta gisubizo cy'iki kibazo cyemerwa na bose gikenewe ngo gihabwe umuntu wasomye ibya Herode, wari wuzuwe n'imyuka y'abadayimoni, agakora uko ashoboye kose ngo arimbure umwami Yesu, agatuma intumwa ngo zijye kwica abana b'i Betelehemu batarengeje imyaka 2 bavutse. Uyu Herode niwe wari uhagaze imbere, wakoze igikorwa gikomeye cyane, akoreshwa n'imyuka mibi, akoreshwa n'abadayimoni, akoreshwa na Satani kugira ngo arimbure abana b'impinja batarengeje imyaka 2 atari bagendereye, ahubwo aba bana b'impinja bari kuzira yuko hagendamo Yesu. Yesu niwe watumye aba bana b'impinja bapfa, kuko niwe washakishwa kugira ngo abagendemo. Ntabwo hari hagenderera aba bana b'impinja bapfuye. Kadushima Imana ko yabyemeye yuko aba bana bose bapfa, ariko Yesu ntiyabagendamo. Kubera iki? Kuko Yesu niwe wari ugiye gucungura abanyina b'aba bana. Yesu niwe wari kuzacungura abazavuka nyuma y'aba bana. Yesu niwe wari kuzacungura abantu bose bari mu isi. Ntabwo yagombaga kugenda ngo aba bana basigare, kandi ntiyagombaga kugenda ngo agendane nabo. Izina ry'Imana ntabwo icyubahiro. Ubundi se karibyo tuzabona Herode yari muntu ki? Herode yari muntu ki? Yari umuyobozi w'intara w'Umuroma. Iri jambo muri Akarongo, yari umuyobozi w'intara w'Umuroma. Muri magambo, Herode yayoboreraga Abaroma mu gihugu cy'Ubuyuda. Kubera yuko hari ku ngoma y'Abaroma, Abaroma barigaruye ibihugu byose, n'igihugu cy'Ubuyuda nka Isirayeli cyarigaruwe n'Abaroma. Nuko boherezayo Herode kugira ngo ayobore abahagarariye Abaroma muri icyo gihugu. Uyu rero nk'uko tuzabibona,
Abaroma, ingoma y'Abaroma, ya nyamaswa yateye ubwoba Daniyeli, itasaga n'izindi, igakora ibintu byose ikabimenagura, ibindi ikabisiribanyisha amajanja yayo. Roma yagize uruhare rukomeye cyane mu by'inama y'agakiza, mu gushaka kuyirimbura no kuyikuraho burundu, kandi na n'ubu Roma iracyakomeje kugira ngo irimbure iby'inama y'agakiza. Roma, yewe Roma we, Roma umwanzi w'abizera, Roma umwanzi w'ijuru, Roma umwanzi w'abubahiriza amategeko y'Imana bakajya guhamya kwa Yesu, Roma. Herode yari umuroma. Niyo mpamvu Daniyeli, mwumva amagambo Daniyeli yavuze kuri inyamaswa ya kane. Daniyeli yavuze amagambo kuri inyamaswa ya kane. Igihe marayika yari amaze kumusobanurira iby'inyamaswa enye, ntabwo yanyuzwe. Ati mperako, Daniyeli 7:19, mperako nifuza kumenya amashira y'inyuma y'iby'inyamaswa ya kane, itasaga n'izindi zose, yari iteye ubwoba cyane bitavugwa, ifite imikaka y'ibyuma n'inzara z'imiringa, ariyo concomeraga ibintu ikabimenagura, ibisiga ikabisiribangisha amajanja yayo. Kandi nifuza kumenya iby'amahembe 10 yari ku mutwe wayo, n'iby'irindi hembe ryameze atatu asanzwe akarandurwa imbere yaryo, ariryo rya hembe ryari rifite amaso n'akanwa kavuga ibikomeye, ryarushaga ayandi gukomera. Maze mbona iryo hembe rirwanya abera ryenda kubanesha, kugeza aho umukuru nyir'ibihe byose yaziye agatsindishiriza abera bisumba byose. Igihe kirasohora, abera bahabwa ubwami. Ndagira ngo mbabwire ko mbere yuko duhabwa ubwami, mbere yuko abera bahabwa ubwami, Roma igomba kubanza yadutigisa, Roma igomba kubanza yadusiribanga, Roma igomba kubanza yamena amaraso y'abera. Roma we, yewe Roma mwanzi w'abizera, Roma mwanzi w'abashaka agakiza, Roma mwanzi w'abashaka kugira ngo babone ubwami bw'Imana. Ariko igishimishije ni uko Roma izaneshwa. Ntabwo aratwe tuzayinesha, izaneshwa nuko umukuru nyir'ibihe aziyizira. Yesu wenyine niwe uzakuraho Roma, Yesu wenyine niwe uzasiribanga iyi Roma yari ihagarariwe na Herode i Buyuda. Kandi na n'ubu Roma iracyahari, niyitegeka isi. Yewe Roma we, Roma yamanitse Kristo i Karuvari, Roma yatoteje abigishwa ba Yesu bavuga ubutumwa bwiza, ariko mbere yaho Yesu yari yababwiye. Yohana 15. Yesu yari yabibwiye abigishwa be, 15:18. Yesu aravuga ati, abisi nibabanga mumenye ko babanje kunyanga batarabanga. Iyo muba abisi baba bakunze, ariko kuko mutari abisi ahubwo nabatoranije mu bisi, nicyo gituma abisi babanga. Mwibuke ijambo nababwiye nti, umugaragu ntaruta shebuja. Niba barandenganye namwe bazabarenganya. Roma ni wesi. Ndashima Imana yadutoranyije muri Roma, ndashima Imana yadutoranyije kugira duhagararire Imana aho Roma iyoboye. Nshuti z'Imana, bantu mudatekereza kuri Roma, bantu mudaha imbaraga ngo mutekereze kuri Roma, ndababwiza ukuri yuko nta wundi mwanzi dufite kuri iyi si. Nk'uko Yesu akorera mu itorero ryasigaye, ni nako Satani akorera muri Roma. Turashimana yuko Roma izaneshwa. Roma izaneshwa.
Roma izaneshwa. Dukomeze muri cya gitabo. Herode yari muntu ki? Yari umuyobozi w'intara w'umuroma. Herode yari yaherewe ububasha i Roma. Muri icyo gihe Roma yategekaga isi yose, kandi ku bw'ibyo niyo yari gatozi w'iki gikorwa. Roma niyo yari gatozi w'iki gikorwa ikihe cyo gushakisha Yesu kugira ngo atsembwe, kuko bari bazi yuko Yesu ugiye kuza agiye kwima ingoma mu isi, kandi yuko agiye kubakura mu maboko, gukura abayuda mu maboko y'abaroma, nk'uko abayuda babivugaga banabyizera, kandi nk'uko amakuru abaroma bumvaga. Niyo mpamvu bagomba gushakisha uwo mwami ugiye gusimbura Roma agatsembwa. Kandi reka Roma ibikore. Yari ifite igitegererezo cy'ingoma y'Abagiriki yayoborwaga na Alexandre, bakagira igitegererezo cy'ingoma y'Abamedi n'Abaperesi yayoborwaga na Dariyo ndetse na Kuro, ndetse noneho akabireba mu buryo bukomeye cyane urupfu Dariyo. Kodomonusi yapfuye urupfu rubi, yishwe na Alexander Rugara, ariwe waherutse ingoma y'Abamedi n'Abaperesi, kandi yarazi uburyo ingoma y'Ababuloni yari ikomeye cyane, n'uburyo byashize igatsembwa n'ingoma y'Abamedi n'Abaperesi ku bwami bwa Nabonidusi n'umuhungu we Berushazari. Ibi rero Roma yari ibizi neza, kuko yatekerezaga ko umuntu wese wahangara gutsemba ingoma y'Abaroma agiye kwigana uko ingoma y'Abaroma yahangutse, n'uko ingoma y'Abamedi yahangutse, n'uko ingoma y'Abamedi n'Abaperesi ndetse n'ingoma y'Abagiriki yahangutse, yumvaga uwo muntu adashobora kwihanganirwa. Ariko akiyibagiza ikintu kimwe kivuga yuko ingoma ya Roma nayo nk'uko ari ubwami bwa kane buzasimburwa n'ibuye rizayijanjagura. Ndashimaya ko utegereje iri buye, kandi iri buye riri hafi. Yesu ari hafi kugaruka kugira ngo ashire iherezo kuri izi ngoma zose zabayeho. Nk'uko twabibonye, Roma yashatse kurimbura Yesu Kristo binyuze mu bugambanyi bwa kidayimoni bwa Herode, umwana wari wavukiye itorero ryari ritegereje kandi riri maso. Yari umucunguzi wacu ukundwa, ugiye gutegeka amahanga bidatinze. Yaragize inkoni y'icyuma. Herode ntiyashoboye kumurimbura. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ubu kuba ndi hano mvuga ni uko Herode atabashije kurimbura umwana w'umuhungu. Imbaraga z'isi zari zifatanyije na Gihenomu ntizashoboye kumutsinda. Nubwo yagumanwe n'igituro umwanya muto, yacagaguye ingoyi zacyo zica, akingurira inyokomuntu inzira y'ubugingo, maze arazamurwa ajyanwa ku mana no ku ntebe yayo y'ubwami. Yazamutse ajya mu ijuru, abigishwa be bamureba, maze bo natwe adusigira isezerano ry'uko azagaruka. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ibi byakozwe n'intumwa igice cya mbere. Byakozwe n'intumwa igice cya mbere. Mwumve ukuntu bahavuze. Herode yaraneshejwe, nuko Yesu amara iminsi 3 mu gituro ariko aratsinda, maze arazamuka, abigishwa be bamureba, nuko adusigira isezerano twe nabo, ati nzagaruka. Ndashimira Imana yuko ngewe ndi mu bare bategereje kugaruka kwa Yesu. Nawe nkwifurije kugira ngo utirize kugaruka kwa Yesu kandi uhagaze mu birindiro. Gatandatu,
nuko bamaze guterana baramubaza bati mbese mwami iki nicyo gihe wenda kugaruramo ubwami mu Bisirayeli? Bari bakiri kuri bya bindi abaroma nabo batekerezaga. Yesu arabasubiza ati si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa ibihe data yagenye, ni ubutware bwe wenyine. Icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira, kandi muzabagabo bo kumamya i Yerusalemu n'i Yudaya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Yesu aravuga ati mwebwe icyo mushinzwe no gutekereza ku nshingano zanyu. Inshingano yacu ni imwe yonyine, ni ugusaba mwuka wera, ni ugusaba imbaraga ya mwuka wera, ni ugusaba imbaraga y'ijuru kugira ngo duhabwe mwuka wera mu buryo bw'imvura y'umuhindo n'ubw'imvura y'itumba. Tubuhererwe rimwe kugira ngo nitumara guhabwa iyi mvura y'umuhindo n'imvura y'itumba maze tubone kwamamaza ubutumwa dushize amanga. Amaze kuvuga atyo azamurwa bamureba, igicu kirabamukingiriza, bakiraramye batumbira mu ijuru akigenda. Abagabo babiri barababonekera bahagaze iruhande rwabo bambaye imyenda yera, barababaza bati yemwe bagabo b'i Galileya, niki gitumye muhagaze mureba mu ijuru? Yesu bakuwemo akazamurwa mu ijuru azaza atyo nk'uko mumubonye ajya mu ijuru. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Azaza atyo nk'uko mumubonye ajya mu ijuru. Yesu agiye kugaruka, Roma uzajya he? Yesu agiye kugaruka, Herode uzajya he? Yesu agiye kugaruka, banyabyaha mwanga kumvira mugakomeza kuba mu bubata bwa Roma muzajya he? Yesu agiye kugaruka, umugore maraya azajya he? Yesu agiye kugaruka gucyura abamwemeye bose, agiye kugaruka kujyana abera bisumba byose, agiye kugaruka kwimika ingoma itazahaguka by'iteka ryose, ahubwo yazabera umwami natwe tukamubera ubwoko. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Ibyo nibyo byiringiro byanjye, ibyo nibyo bikwiye kuba ibyiringiro byawe. Noneho inshingano dufite muri uyu mwanya niyo tubona muri Matayo 28 umurongo wa 19. Gaturebe inshingano twahawe. Tubonye ko ibyo dukwiye gukora cya mbere, inshingano dukwiye gukora ya mbere ni iyo gusaba imbaraga ya mwuka wera, ni ugusaba mwuka wera mu buryo bw'imvura y'itumba n'uburyo bw'imvura y'umuhindo, kugira ngo iyi mvura itumanukire, kugira ngo mwuka wera dusukweho maze tubone uburyo dukora iyi nshingano tugiye kubona ahangaha. Niyo nshingano yonyine dufite, ibyo kumenya iminsi, ibyo kumenya igihe, ibyo kumenya igihe Yesu azazira itariki, ntabwo ari ibyacu, ni iby'Imana Data twese yonyine. Twe dufite inshingano imwe. Cyakora Yesu yaravuze ati iyo murebye ku mutini muravuga ngo dore ugiye kwera, namwe muzabona ibimenyetso, dore ibimenyetso muzabona, nimubona ibi bibaye muzamenye ko umwami wanyu ari hafi kandi ageze ku rugi. 16. Nuko abigishwa 11 bajya i Galilaya ku musozi Yesu yabategetse. Bamubonye baramupfukamira, ariko bamwe barashidikanya. Nuko Yesu arabegera avugana n'abati nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi. Wa wundi uzaragiza amahanga inkoni y'icyuma yahawe ubutware mu ijuru no mu isi. Kubera rero ibyo, kubera turi muri we, nuko tugende muhindura abantu mu mahanga, abantu bose mu mahanga yose abigishwa, mubigisha mubabatiza mu izina rya Yesu Kristo n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera, kandi mubigisha ibyo nababwiye byose, mubigisha kwitondera amategeko y'Imana. Cya kiyoka kiragenda ngo kirwanya mu rubyaro rwe basigaye bitondera amategeko y'Imana kandi bafite guhamya kwa Yesu. Ariko Roma irashaka kugira ngo abantu bave ku mategeko y'Imana, izana imihango yayo. Itoro ryahungiye mu butayu igihe ubupapa, mwumva aya magambo, noneho turimbitse
tugiye kuvuga ibintu mu izina. Iki gitabo ndi gusoma ni icyo ubusoro bwa Daniyeli n'ibyahishuwe. Abari kukibona neza, niba mukitegereza, murabonaho inyamaswa itatu. Hari igishushanyo cy'umuntu, hakabaho intare n'umwana w'intama. Nibyo bintu bitatu bihari. Igishushanyo mubona ni igishushanyo Daniyeli yarose, ni igishushanyo Nebukadinezari yarose, Daniyeli akarugisobanura. Reka tumanuke turebe. Itoro ryahungiye mu butayu igihe ubupapa bwari bumaze gushinga imizi mu mwaka wa 538 nyuma ya Kristo. Itoro, ndongera nsubiremo iyi nteruro. Itorero ryahungiye mu butayu igihe ubupapa bwari bumaze gushinga imizi mu mwaka wa 538, aho ryatungiwe n'ijambo ry'Imana ndetse n'umurimo w'abamarayika igihe kirekire cy'ubutegetsi bw'umwijima, kandi bumena amaraso bw'ubwo bubasha mu gihe kingana n'imyaka 1260. Itorero ryahungiye mu butayu igihe ubupapa bwari bumaze gushinga imizi, nuko itorero rihahunga mu butayu aho ryagaburirwaga ijambo ry'Imana kugeza igihe iyi ngoma yamenye amaraso mu gihe kingana n'imyaka 1260. Magambo ku paji 412. Satani niwe wagiye mu mutima wa Herode ngo yice umukiza, ariko igikoresho gikomeye kurusha ibindi cy'umugome uhebuje bose mu kurwanya Kristo n'abantu be mu binyejana bya mbere by'igihe cy'ubukristo cyabaye ubwami bwa Roma. Kandi muri icyo gihe cyabwo ubupagani nibwo bwari idini irusha ayandi madini imbaraga. Mu gihe cyo kurenganya Kristo, mu gihe cyo kwihanga kwa Satani muri Herode, ubwami bwa Roma nibwo bwagize iki gikorwa cyo kwica umukiza. Kandi muri icyo gihe ubupagani nibwo bwari bufite idini ikomeye cyane. Mu magambo, hasengaga ibigirwamana mu buryo bukomeye cyane. Basenga bapfuye, basenga ibishushanyo, izuba byarakomotse kwa Nimurodi, Simiramisi na Tamuzi. Nuko barakomeza, uyu Nimurodi niwe washizeho wahanze umurwa w'i Babeli, umurwa wa Babuloni, kandi ahanga umurwa w'i Nineve. Uyu mugabo yari umugabo ukomeye cyane. Ibyo byarakomeje rero kugeza mu gihe cya Roma, maze bakomeza gusenga ibigirwamana, bakomeza gusenga ibishushanyo, biyambaza abazimu, biyambaza abapfuye. Iyi misengere, iri dini nibyo byari rikomeye muri kiriya gihe cya Herode no mu gihe cyo guhiga umukiza. Nuko rero mu gihe ikiyoka gishushanya by'umwihariko Satani, nanone icyo kiyoka mu busobanuro bwacyo bwa kabiri nuko ari ubwami bwa Roma ya gipagani. Iki kiyoka ni Roma ya gipagani. Roma iri mu buryo bubiri. Niyo mpamvu navuga ngo mwitondere Roma. Roma iri mu buryo bwa gipagani, aricyo gihe cya Herode, hakaba na Roma mu buryo bwa gikristo, ari nabwo turimo muri uyu munsi. Nk'uko tuzabibona ku nyamaswa Daniyeli yarose, yari ifite amahembe 10, ariko ayo mahembe 10 kandi yari ku nyamaswa ya 4, kandi inyamaswa ya 4 ni ubwami bwa Roma. Kandi iyi Roma nk'uko yabayeho mu 138 mbere ya Kristo, tuzakomeza tubone uburyo iyi Roma yagiye ibaho ya gipagani, isanga aho Yesu muri 0, irazamuka muri 1, irakomeza
kugeza muri 538 nyuma ya Kristo, ubwo Roma ya gipagane yari ihagutse ivuyeho, ahubwo haza Roma ya Gikristo, ariko gahembe gato kameze aho kari hagakuka kabiri hagakuka gatatu, nuko ku gahembe kagakura, kandi ako gahembe gato niwe mugore maraya turi kubona mu Byahishuwe 17 wicaye ku nyamaswa itukura. Nkuko twabonye Byahishuwe 12 havuga ngo ikiyoka cyaciriye uruzi ruva mu kanwa kacyo rumeze nk'umwuzure kugira ngo rutembane itorero. Twabonye mu Byahishuwe 12, reka hari tuhasome, twari twahabonye ariko kugira ngo mpavuge neza reka tuhasome. Haravuga ngo 15, icyo kiyoka gicira amazi ameze nk'uruzi inyuma y'uwo mugore kugira ngo amutembane, ariko isi iramutabara, yasamye akanwa kayo imira uruzi cya kiyoka cyaciriye. Mu murongo wa 16, reka dusome muri iki gitabo. Ikiyoka cyaciriye uruzi ruva mu kanwa kacyo rumeze nk'umwuzure kugira ngo rutembane itorero. Noneho ubupapa bukoresheje inyigisho zabwo z'ibinyoma bwahumanije amahanga kugira ngo bubashe kubona uko bwigarurira ubutegetsi bwa gisivile, bubimarana ibinyejana byinshi. Binyuze muri bwo Satani yashoboraga kuroha umwuzure ukomeye w'akarengane kw'itorero mu buryo bwose, kandi ibi yabikoze atajuyaje. Miliyoni nyinshi z'abizera nyakuri zatsembanwe n'umwuzure, nyamara ntabwo itorero ryose ryamizwe bunguri, kubera ko iyo minsi yagabanyijwe ku bw'intore z'Imana. Isi yatabaye umugore binyuze mu kwasamura akanwa kayo ikamira wa mwuzure. Ubugorozi bw'abaprotestanti bwo mu kinyejana cya 13 bwatangiye umurimo wabwo. Imana yahagurukije Martin Luther na bagenzi be kugira ngo bashyire ahagaragara kamere nyakuri y'ubupapa, kandi ngo bamenagure ububasha ubupfumu bwari bwarakoresheje ngo buheze ibitekerezo by'abantu mu bubata. Ubupapa, tumaze kubona uburyo uyu mugore yarwanyijwe. Reka tunyaruke turebe mu Byahishuwe igice cya 17, naho turebe ibihamya turahabona by'uyu mugore maraya. Mwumve aya magambo, ni paje 526. Haravuga ngo abaprotestanti bizera muri rusange ko uyu mugore waretse kwizera nk'uko aboneka muri iki gice cya 17 wa mugore maraya, ari ikimenyetso cy'itorero Gatulika ry'Iroma. Ikibazo, baprotestanti nk'uko dusoma uko itorero rya protestanti ryahagurutse. Iri torero rya protestanti turibona mu Byahishuwe igice cya 12 igice cya 3, ari urwandiko marayika yandikiye itorero ry'i Sarudi. Sarudi ni itorero ry'abaprotestanti ryahunze, rihunga akarengane kakozwe na Kiliziya Gatulika n'ubupapa, bagahunga bakavumbura Amerika, bakajya kuba muri Amerika,
bagashyiraho kwishyira ukizana kw'ikiremwamuntu, ndetse bakavuga batumva aha hantu ntabwo twaharwaniriye, ntabwo ari imbaraga zacu, ntabwo ari igisirikare twakoresheje, ni Imana yacu idutabaye ikaba iduhaye ubuhungiro bwo guhunga kiliziya gatolika, bwo guhunga ubupapa. nuko bashyiraho itegeko nshinga ry'uko perezida wese wa Amerika agomba kurahira afashe Bibiliya, aho kurahira afashe ku idarapo. na n'ubu biracyakorwa. kandi umwanzi w'abaprotesitanti, umwanzi wa Amerika yari ubupapa, yari kiliziya gatolika. ese abaprotesitanti uru rwango ruracyariho? ndabaza abaprotesitanti, nabaza igihugu cya Amerika, nabaza itorero rya protestant cyangwa anglikani, nkabaza abadivantisite, nkabaza abandi bose batemera inyigisho z'i Roma, amadini yose ya giprotesitanti, harimo abanglikani, harimo ayo bizita ba ADEPR, harimo abo bita abahamya ba Yehova, harimo abo bitwa abadivantisite n'andi matorero ashamikiyeho. mbese koko muracyahamya yuko uyu mugore maraya uvuga mu Yohana 17 ari kiliziya gatolika? cyangwa mwavuye ku byo mwari mwizeye? icyabirukansaga cyarashize, none mwarahumye ko iyi ntambara tubona mu byanditswe bye muri Bibiliya ivuga yuko izi ngoma urwango ruzarangira ari Yesu wenyine uje, ruzarangira ari ukwibuyije. kuki uru rwango mwarukuyeho? mwibwira ko ari kiliziya gatolika yabagarukiye? mwibwira yuko ubupapa aribwo bwabagarukiye? ndababwiza ukuri yuko mu mahame y'iyo kiliziya gatolika ntabwo bushobora kubagarukira, ahubwo nimwe mwabagarukiye, nimwe mwasubiyeyo. kandi gusubirayo kwanyu bizamera nk'uko Abisirayeli bayobotse Baraki. ndabasaba kugira ngo musubire ku isoko y'amagambo, ntabwo ari njye uyavuga. hano baravuga bati ubuhanuzi burasobanutse kuruta ubundi bwose buvugwa ku bubasha bwa Roma, kubera ko bwo bwerekana itandukaniro hagati y'itorero na leta. hano tuhafite umugore, itorero ryicaye ku nyamaswa ifite ibara ry'umuhemba. ubutegetsi bwa gisivile bushigikiye uyu mugore. ndabwiza ukuri yuko leta zose zo ku isi zishigikiye ubupapa, leta zose zo ku isi zishigikiye kiliziya gatolika. niko bimeze, wabyemera wabyanga, niko bimeze. niyo mpamvu uyu mugore maraya yicaye ku nyamaswa, inyamaswa nk'ubwami. kandi uyu mugore niwe uyobora inyamaswa. ubupapa nibwo buyobora isi. ubupapa, iyo papa ageze ahantu hose aba afite icyubahiro kiruta perezida yasuye. ni umuntu ukomeye. kandi nawe akaba abuyoboye ndetse akabwerekeza ku iherezo rye bwite, nk'uko uyoboye ifarashi ari witegeka aho ijya. ubupapa nibwo buyoboye ubutegetsi bwose buri ku isi. kandi ubupapa ntabwo isi yizerekera aho ishaka kujya, ahubwo ubupapa bwerekeza isi aho bushaka kujya. imyambaro n'imirimbo by'uyu mugore nk'uko bigaragara mu murongo wa 4 byuzuzanya ku buryo butangaje n'ubusobanuro buhabwa iki kimenyetso. umuhengeri n'umuhemba ni amabara yiganje mu myambaro y'abapapa n'abakaridinali.
reka dusomere amagambo. Igihe Daniyeli yabonaga iby'inyamaswa ya kane yaratangaye. Yatangariye inyamaswa ya kane. Ikibazo wakwibaza, kuki Daniyeli atatangariye inyamaswa ya mbere isa n'intare, ntatangariye inyamaswa ya kabiri isa n'idubu, ntatangariye inyamaswa ya gatatu isa n'ingwe, agatangarira inyamaswa ya kane? Ni iyihe mpamvu? Kubera yuko inyamaswa ya mbere yasaga n'intare yashushanyaga ubwami bwa Babuloni kuri igishushanyo cyo mu gice cya kabiri, umutwe wari zahabu. Iyi nyamaswa ya kabiri y'idubu igashushanya Abamedi n'Abaperesi bari igituza n'amaboko aribo inuza umuringa, ifeza. Noneho inyamaswa ya gatatu y'ingwe igashushanya inda n'ibibero bishushanya Abagiriki. Noneho inyamaswa ya kane yo icyo yayibonyeho akayitangarira nuko ingoma zose zabagaho zasimburwa n'izindi ngoma kandi zikarwanya abera, zikarenganya abana b'Imana. Ariko icyamutangaje kuri inyamaswa ya kane ni uko yabonye idini rivuga ko ribwiriza ubutumwa bwiza, rivuga ko ryemera Kristo, ari ryo riri kurenganya n'ubundi abavuga Kristo. Ibi byaramutangaje ko byabibaye bishya kuri we. Uvuga ati ibintu birashoboka. Umwanzi wa Bibiliya, umwanzi w'ijuru niwe watsemba abakunzi b'ijuru, ariko si noneho umukunzi w'ijuru niwe wanatsemba abakunzi b'ijuru. Biramutangaza mu buryo bukomeye. Ibanga ryo gutangara niri akarengane kose yarabonye kakorwaga na Roma ya gipagani, umwanzi wa Kristo ukorera ku mugaragaro. Ntabwo byari bitangaje ko abapagani barenganya abayoboke ba Kristo. Ntabwo bitangaje ko Yesu na yarabivuze avuga ati ab'isi nibabanga. Kutwanga kw'ab'isi ni itegeko, ahubwo batatwanze twaba dufite ikibazo. Bivuga yuko ab'isi bagomba kutwanga, abatemera Bibiliya bagomba kwanga abayemera. Icyo ntabwo ari igitangaza kuri Daniyeli, ntabwo ari igitangaza kuri Yesu Kristo, ntabwo ari igitangaza no kubizera twebwe, ahubwo umva igitangaza cyatangaje Daniyeli. Nyamara igihe yakomezaga kureba akabona itorero rivuga ko ari irya Kristo, rirenganya abakurikira umwana w'intama, kandi rikanwa amaraso yabo, nta kindi yari gukora uretse gutangara cyane. Kubona itorero rivuga yuko ari irya Kristo, rirenganya abera bisuba byose abakurikira umwana w'intama ari we Yesu Kristo, ndetse rikanwa amaraso yabo, byaramutangaje cyane. Kandi kuko biratangaje. Iyo umuntu avuze kuri iri dini abantu baravuga ngo ni urwango. Kubera iki? Kuko iby'iri dini ntabwo wabimenya neza, ntabwo wamenya n'uririmo, n'umwizero uri muri Kiliziya Gatolika ntiyabimenya neza. Bizwi n'ubwiru bw'ubuyobozi aribwo bupapa n'abakaridinali. Namwe mu bayobozi nibo bazi ubwiru n'intego by'iri torero, ariko umwizera ntabwo ari. Iyo umuntu arivuze uko ibyanditswe bivuga aravuga ati uko ni ugusebanya, ni ukwanga itorero mushira ijyanye imbere. Ariko njye ndababwiza ukuri, nta torero nshira imbere, nta n'iryo nshira inyuma. Imbere mashira Yesu Kristo wenyine, kandi Yesu Kristo ni Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi, ni amategeko y'Imana n'umwuka w'ubuhanuzi. Ibyo nzabivuga. Ntabwo ndi hano kugira ngo ngire umuntu navugaho, ariko tuzavuga ibyanditswe uko biri. Twegereza ku musozo. Igihe, reka dusome aya magambo. Bazarwanya umwana w'intama,
hano tuba twerekeje mu gihe kizaza, ubwo hazabaho intambara ikomeye kandi iheruka, kubera ko muri icyo gihe umwana w'intama ahabwa izina ry'umwami w'abami n'umutware utwara abatware, ariryo zina ry'icyubahiro. Ahabwa igihe aba arangije umurimo we w'ubuhuza nk'umutambyi. Ku iherezo ry'igihe cy'imbabazi, izina ry'Imana ahabwa icyubahiro. Amaherezo ya maraya, amaherezo y'iri torero rivuga ko ryigisha ibyera ariko ritabikora. Aravuga ngo marayika yabwiye Yohana ko yari kumwereka iteka maraya ukomeye azacirwaho. Murongo wa 15 iryo teka rirasobanurwa. Iki gice cyerekanye neza mu buryo bwihariye nyina w'abamaraya cyangwa Babuloni y'Ubugaturika. Aya magambo turasubiramo. Iki gice cyerekana neza mu buryo bwihariye nyina w'abamaraya cyangwa Babuloni umugaturika cyangwa Babuloni y'Ubugaturika. Niba nta kwihenda dufite, igice gikurikiyeho cyerekana imiterere n'iherezo ry'irindi shami rikomeye rya Babuloni rigizwe n'abakobwa b'abamaraya. Twabonye yuko iyi nyamaswa cyangwa uyu maraya uzacirwaho iteka, yaravuga ati nkwereke iteka maraya uzacirwaho. Dusoje tubonye yuko Babuloni y'Ubugaturika ariyo tubonye, ariko mu gice kizakurikiraho turi kureba Babuloni igice 18, tuzabona abakobwa b'amaraya. Dusoza, reka dusome amagambo ari mu gitabo cy'Abami n'Abahanuzi. Ni paje ya paje 118 ku gice kivuga ngo mu mwuka, kivuga ngo mu mwuka n'imbaraga bya Eliya. Mu mwuka n'imbaraga bya Eliya haravuga ngo nk'uko byagenze muri icyo gihe, uko niko isi izahinduka. Unisitani wabivuga iyanjye, nzaba umutegetsi w'isi, umwami w'isi. Nzitegekera intekerezo z'abantu, nyobora ku buryo isabato y'Imana izaba isuzugurwa mu buryo bwihariye. Ikimenyetso, nzatuma kubahiriza umunsi wa karindwi biba ikimenyetso cyo kutumvira abayobozi b'isi. Nzatuma kubahiriza isabato biba ikimenyetso cyo kutumvira abayobozi b'isi. Muri icyo gihe abantu bashyizweho n'Imana bazamagana ubumwe bw'itorero n'isi bashize amanga. Abantu bashyizweho n'Imana bazamagana ubumwe bw'itorero n'isi bashize amanga. Bazavuga bakomeje bahamagarira abagabo n'abagore kureka kubahiriza gahunda yashyizweho n'abantu, ahubwo bubahiriza isabato nyakuri. Bazabwira amahanga yose bati nimwubahe Imana muyihimbaze, kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Muramye iyaremye ijuru n'isi, inyanja n'amasoko. Umuntu naramya inyamaswa y'igishushanyo cyayo, agashyirwaho ikimenyetso cyayo mu ruhanga rwe cyangwa ku kiganza, uwo niwe uzanywa ku nzoga n'iryo mujinya w'Imana yiteguye idafunguye amazi mu gacuma k'umujinya wayo. Ahangaha nuko abana b'Imana dukwiye kumenya ibyanditswe byera, tukamenya uburyo Imana iduha. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Umugore n'ikiyoka, umugabane wa kabiri. Muri uyu mwanya nk'uko tubibonye yuko abera b'isumba byose bazahabwa ubwami, kandi tukabona yuko turi kwinjira mu gihe gikomeye cyane kigaragaza, gishaka yuko abana b'Imana barenganwa ndetse mu buryo bukomeye. Imana idufashe guhagarara mu byanditswe byera. Imana idufashe kugira ngo dusabe Mwuka Wera kandi tumuhabwe, maze ubwo Yesu azagaruka azasanga turi kumwe nawe kandi dushimikiriye mu izina rya Yesu. Amen, amen.